Nk'uko uri kubibona, iyi YouTube channel yanjye yitwa Robert Flix, aba subscribers bagera kuri 785, kandi nta video n'imwe iriho. Wait, ndakeka nawe ugiye gutekereza yuko video naba narazisibye, nkaba narazishizeho nkahita nzikuraho. Mu by'ukuri ntabwo ariko byagenze. Niyo mpamvu rero nkoze iyi video kugira ngo nkubwire strategies nakoresheje kugira ngo mbe mbonye aba subscribers bangana gutya nta video n'imwe mfiteho. Rero njye uri kumva kuri iyi mikoro nitwa IT Norbert, ndetse na YouTube channel yanjye yitwa IT Norbert. Let us go. Rero hariya nabikubwiraga ntarabikwereka. Nk'uko uri kubona, tugiye muri YouTube Studio, ukaza hano ngaha kuri content, urabona nta video n'imwe iriho. Twaza no kuri hani hano ngaha, uri kubona ni amasaha yigeze yinjiza, hariho aba subscribers gusa. Rero reka nkwereke uburyo ki nabikoresheje, reka nkubwire ibanga nakoresheje. Ibanga nakoresheje ni ibanga bita YouTube collaboration. Nanjye nshaka YouTube channel ifite recommendation cyane nk'iyi ngiyi nyine urimo kubona, uri kubona video zayo zirarebwa, maze niha collaboration. Rero nawe urashaka umu YouTubers w'inshuti yawe cyangwa se umuntu ufite video zirebwa, maze umwake collabo. Nanone hano ngaha ntabwo ari uguhubuka ngo upfe gufata umuntu wese umwake collaboration, ahubwo urashaka umuntu muhujije content. Nimba ukora tech, ushaka umuntu muhuje content maze aguhe collaboration. Uti ibikorwa bite? Araza kuri video ya uploadinze, maze aze hano ngaha handitse collaboration, maze aze kuri invite collaborator, maze aze asearchingemo izina ryawe. Njye ngiye gusearchingamo Norbert Flix, kuko nyine nshaka kuberekera kuri ya YouTube channel. Ndaza nandikamo Norbert Flix gutya nitonze. Uwo muntu ugiye kuguha collaboration arahita abona YouTube channel yawe, maze azayikandeho, maze ahita aza akande hano ngaha handitse create link, maze akopiye iyi link. Kimara kuyikopiya rero, arasubira inyuma gutya, maze aze akore save. Kimara gukora save rero, nta kindi kintu kiraba gisigaye, arahita aza muri WhatsApp akoherereza ya link. Ngewe nyine ntabwo mfite umuntu ngiye kuyoherereza, nyine ndashaka ubundi buryo mbikora. Azahita aza akoherereze link. Ukimara kubona iyi link rero, iraba imeze gutya. Wowe uraza uyikandeho uyifungure. Ukimara kuyifungura rero, biriloadingaho gake nyine, bahita bakuzana muri YouTube Studio yawe, bahite baguhitishamo account ushaka cyangwa se bakwatseho collaboration. Ukimara kuyihitamo rero, ngewe mpisemo iyi Norbert Flix kuko niyo twakoze. Uzahita uza ukanda hano ngaha handitse accept hano hasi, maze uhakande. Uzahita uhakanda gutya. Ukimara kuhakanda, tayari YouTube channel nyine yamaze kuba collaborated kuri ya video ya wa muntu. Umuntu najya gukora subscribe, barajya bahita bamuha YouTube channel ebyiri nk'uku nguku zose, abe asabwa gukoraho subscribe. Nabishaka arakora subscribe, cyangwa se natabishaka akore subscribe ku ya mbere, iya kabiri ayihore. Rero ubu buryo nibwo nakoresheje kugira ngo mbone aba subscribers nk'aba ngaba nta video n'imwe ndashira kuri YouTube channel yanjye. Rero cawu cawu, ukora kuri iryo buto rya subscribe kugira ngo utazajya ucikwa ibiganiro nk'ibi ngibi binyura kuri YouTube channel yacu IT Norbert.